Indoro y'ahazaza, indoro y'ahazaza, indoro y'ahazaza. Amahoro yawe basirimu, basirimu we, niko basiri. Karame mama. Warangije koza ibyombo? Narangije no gucana imbabura. Warangije no gucana imbabura. Reka nze ngutume hariya ku gasanteri ujye gushaka ibyo turararira, ndi kubona bumaze gushya, ndashonje rwose. Yego mwabasindi, niko basiri. Mana yanjye, Mana ishobora byose, ndabindura n'ubu ndaguhari wa byose, burya wari uri kumbeshya. Nari ngiye kubyoza. Ceceka wanjenze we. Reba siri, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki ufite? Make-up twitera mu maso. Make-up ninde? Make-up Make-up twitera. Mana ishobora byose, Mana itanga ubugingo. Basiri mukomanzi ugiye kunanira. Ibi ntabwo wari wabyogeje. Cyakora Mana ishobora byose, mukamutara ntagorwa. Ewe, narabyaye singasekwe. Basiri muko ukiri muto watuza ukanyubaha ko ndi nyoko. Ibyo bintu by'urukwihomahoma bigatuma udakora icyo nagutegetse. Mana nyagasani, rino si ishyano. Nanjye nze ndabona, nanjye narabyaye, reka nze ngutume. Amafaranga ujye kuzingutira yanjye yo mwakagira Imana mwe, niba umubeye basiri ino ngute ino ngute amafaranga manze ndebe neza. Mva rero basiri mu mwana wanjye, urukundaga amatwi bo ugiye kujya ku muhanda uragura ikiro kimwe cy'ibirayi cy'amafaranga 500 urashyira mu gitoki wasigaje saa sita. Urukundaga amatwi ugure amavuta y'ubuto ya 300. Mwana wanjye urukumva? Dore ndi kubona utakigira amatwi, wabona uragenda ukanyagurira amamesa abasirimu ngutumye ubuto. Uraguraho amakara ga 250. Ugureho n'agace k'agasabuni k'amafaranga 200. Urangarura amafaranga 750. Ejo tuzagagura akawunga saa sita akanusu n'indagara. Wihute basirimu banguka, ibindi byose ndasigara ndi kubyikora kubona mbimenyeye. Urukumva? Ubanguka amacandwe n'igakama. Ngiye gucira ku kibabi. Amacandwe n'igakama utari wangeraho urapfa. Ihute. Nese mama uracira ku wabaretse gucira ku rukomo, urabona ko ari agasozi kameze. Ihute rero niko ngubwiye yuko ubanguka ibindi ubyihorere. Ihute rwose. Ahubwo se kutari gufata agafuka ni njyewe urukakurebera. Mbe wa mukobwa we kunaniye. Ndazaruhahira ziraho ngaho mw'icyo gikoni. Noneho nazaruhahira ni njyewe urayiguhereza. Mbe wa mwana we ko manza ndazagushobora. Mwana wanjye ko ukiri muto wandega amatwi tugashyira hamwe. Ngaho sigira vuba nyine njyaka kurya hakiri kare ngiryamira ndinaniriwe. Ihute ubanguke ibindi byose ndabyikorera. Atazi gusoma nta nubwo azi kwandika. Aya mafaranga ngiye kuyamuca. Ngiye kumubwira ko mfashe 500 gatanya 300 ari 1000. Wafata 300 gatanya 500 ari 500 n'andi y'isabune bikaba 200, maze undi 700 nyarye. Ndanywa icyayi ndye n'amandazi. Nibyo shamenda mu byuko byagenda kose. muteze? Aha, turi amahoro. Karibu mbe mubyeyi. Mama Nyirabase, ese niwe usigaye wiyogereza ibyombo? Aha, wa mubyeyi, muraho neza. Nawe undi si wa mubyeyi we ko urubyaro rwo muri iyi minsi. Komeza wicare, reka mbe nicaye hariya, nari kugutira isuka. Waraje kundira isuka? Wowe, si mana yanjye, ariko nta kibazo njyewe ahantu mvuye kuhakora mu kanya. Abana b'ubu baratunaniye, wa mukobwa wanjye basirimu yananiye. Dore ibi bintu ukuri kubona gutya. Nari ndi hariya mu murima ndi guhinga akantu ko nari nasize hejuru. Umukobwa nzi ngo yogesha ibintu yacanye imbabura. Noneho ikintu cyambabaje wa mubyeyi ni uko namubajije niba yabyogeshe ndi mu murima, arikiriza ngo yabyogeshe. Ndunguwe no gusanga nta kintu yigeze akora, ari kuri telefone ngo abashereka. Wa mubyeyi we twararonze. Ihangane mubyeyi, erega abana b'iki gihe ntabwo ari wowe gusa, abana b'iki gihe baratunaniye. Ihangane, nanjye nuko simpe ngo na by'abahungu gusa. Nanjye nuko rwose hari n'igihe ndara no mu nzu jyenyine ntazi iyo bagiye. Bakarara mu gasozi? Barara mu gasozi rwose. Yewe ndi kumva twararonze. Nawe ubundi isuka muri iyi minsi. Isuka ndayiguha nta kibazo, buriya ejo nzatera. Kandi nabwo ni akantu gatoya kuko nasigaje, ntabwo nakwima isuka. Nuko urakoze kandi wihangane. Reka njyewe si iyi se wari urimo guhingisha. Komeza mu kazi wowe kabyara we, komeza mu kazi. Ntabwo ndaguherekeza rero. Ihangane, ihangane mubyeyi rwose nta kundi bimeze. Ariko rero nawe nurangiza kuyikoresha uzayigaruza. Oya ndayigarura vuba rwose ntabwo ndi buyitinda. Ntabwo ndi buyitinda. Ngaho uramukeho. Naho ubundi abana bo muri iyi minsi baratunaniye, ntabwo ari wowe wenyine, ariko ihangane nyine no kuzajya dukomezanya nk'ababyeyi. Nta kundi wankundiwe n'urwa twese. Ihangane ndakumva, ibyo uvuga ndakumva. Yewe burya si urwumwe koko. Agahinda kari kanyishe utoreba none yewe si urwumwe turuhuriyeho turi benshi, uriya mubyeyi nawe byaramuyobeye. Noneho njyewe n'ikintu kindangaje ngo ni abahungu. Mbe ahubwo n'abahungu nabo barananirana. Yewe ntabwo byoroshye, cyakora noneho agahinda karashize. None si ikintu kiri kundangaza. Abakobwa bazatunanira n'abahungu bananirane, ubu bizagenda ute? Akoze mama na kara gasozi kameze. None se ko gasozi igihe wagendeye wa mukobwa we. Ibyo nagutumye, mbese ibyo nagutumye ubundi bishyira hano de. Wabizanye? Nabiza. Ibiro bibiri, ikiro cy'ibirayi n'amakara, urumva? N'amavuta n'agace k'isabune. Wabizanye. Ngombwa birega 750 kanjye. Naho kunanira kurananiye mana yanjye, urananiye nda n'ikindi kintu cyo norenzaho. Basirimu ngubwira gukora ikintu ukikireza ngo wagikoze, ngatungurwa no gusanga cya kintu ntacyo wakoze. Mwana wanjye waca make kukiri muto, ukanyumva tukajya inama, ugashyira ubwenge ku murongo kuko ukiri muto kandi ukabona kwiga. Ago mashuri gawe ntutanyumva uziga gute? Ngombwa rurega amafaranga gawe. Nase mama sinaguhamagaye ntunyumve. Okay. Naguhamagaye ntunyumve, bya bintu byahuriye. Gute se? Ufashe 500 ugatanya 300 ni 1000. Afata 300 ugatanya 500 ni 500. Nandi isabune 200. Nase kumva batahuriyemo. Ngo mba naguze kubara wewe. Ntabwo nzi kubara. Ufasha ngo mufashe ngo 500 ngo gateranya 300 ngo ni 1000. Aha, njyewe ntabwo nizera ariko njyewe niko buranarinzi ngo 750. Ngo ni urangarurira nta kibazo. Ariko rero watinze. Hari agasozi karangije mama. Nanjye rero bya bintu narangije kubyoza. Urumva? Igisigaye fata hino mbabura nawe wicane. None nanjye ngiye kuba ndi kugira ute, ndi guhata ibirayi. Ndonera kiriya gitoki cyo twasigaje saa sita. Ako mwana wanjye unyumve rwose wa mukobwa utazatuma nirukanga ku gasozi abantu ba hano ku musozi bakanyota. Mama ndamushaka. Zika abyemeye.